Inama y'abaminisitiri yateranye ku wa kane tariki 30 Mata umwaka wa 2020 igamije kureba uko icyorezo cya coronavirus gihagaze mu gihugu no kuba hari ibyahinduka ku ngamba zari zihari zo kukirinda. Iyo nama yanzuye ko amashuri abanza n'ayisumbuye azongera gufungura muri Nzeri uyu mwaka wa 2020. Icyo cyemezo kikaba cyararebaga amashuri yose yaba ya Leta cyangwa yabigenga, bikaba biri muri gahunda yo gukomeza kwirinda icyorezo cya coronavirus. Ibi byatumye BTN TV yegera bamwe mu banyeshuri ku ikubitiro. Abanyamwe mu banyeshuri b'ishuri rya Risedo Ruhango Ikirezi na Emeru Intwari biga mu mashami atandukanye, aho bavuga ko shima gahunda bashyiriweho yo gukomeza gukarishya ubwenge ku bufatanye hagati ya Emeru Intwari na BTN TV. Ishuri niga ku kigo bita Risedo Ruhango giherereye mu Ruhango, karere ka Ruhango. Icyambere ni ugushima kuko nimwe mwafashe ya mbere mukavuga ngo mugomba kuzajya mutegura abanyeshuri amasomo kuri televiziyo yanyu. Nta yindi televiziyo ndabona ikora, ariko mwebwe ko mwarafashe ya mbere mukavuga ngo reka dufashe abanyeshuri muri Risedo Ruhango, turabashimiye cyane. Wenda n'abandi biga uwo mwuga bareberewe. Ingaruka byatugezeho urareba nk'umwaka bamwe twe dufite ibyishimo uko tugiye kurangiza amashuri, ariko hahita hagaragara icyorezo cya coronavirus aricyo cyugarije isi yose, biba ngombwa ko bashyira amashuri mu kwa cyenda. Kuri abo niyo batashyira mu kwa cyenda bakavuga ngo dusubire ku ishuri twajya tukayanduzanya, bityo urubyiruko rw'ejo hazaza rugapfa rutageze ku cyo u Rwanda rwifuza. Icyo bidufasha badushyira amasomo twiga kuri televiziyo, bakatubwira amasaha tubakurikirana ubundi twakurikirana, bityo bikadufasha kutibagirwa cyane. Bituma duhora twibuka ibyo twize, aho kugira ngo ugere mu rugo uze wicare ujye mu mafilme cyangwa ujye mu bindi bintu bitagufitiye akamaro, imbogamizi za mbere twagize ni uko byadindije umwaka wacu cyangwa se byadindije amasomo yacu y'uno mwaka. Uko twari twiteze uno mwaka gihe byabaye bisa nk'aho bisubiraho inyuma gatoya, kuko nkatwe twitegura gukora ibizamini bya Leta, ariko kubera iki cyorezo n'ibyigizwe imbere igihembwe inama kandi cyari gukorwa ubu ngubu. Rero sinatwe gusa n'abandi bo mu yindi myaka nyine byabangamiye umwaka wacu w'amashuri muri make. Biri kudufasha cyane kuko byadufashije ko dukomeza gukurikirana amasomo yacu twifashishije ikoranabuhanga, tukabasha kuyakurikirana turi mu rugo nyine nk'uko twakabaye kuba turi kuyakurikirana ku ishuri. Byaratworohereje, abarimu bacu bageza kudufasha uko bashoboye bakadushyiriraho amasomo, tukaba twasura izo mbuga badushyiriyeho, bityo tukabasha gukomeza kwiga nubwo tutari ku mashuri. Aba banyeshuri bakomeza basaba ko bakongererwa igihe bahabwaga cyo kwiga, kuko bashimangira ko ibi bibafasha mu kwirinda kuba bata umwanya wabo mu bindi. Icyifuzo nk'abanyeshuri nakongera amasaha. Ego mwakongera amasaha bitewe nuko ubwanyuma mwabiteganyije, ariko bibaye bishoboka nicyo twasaba. Kurareba niya mwada 45 minutes ari nk'igihe wenda batwereka akantu gatoya, kandi muri option twiga habamo n'ibindi bintu bigiye bifite umwanya munini. Nka buriya bari batwereretse stuffed tomatoes, hari ayandi ma recipe agiye afite ingredients nyinshi cyane cyane ayo mu bihugu byo hirya by'Uburayi, ujya utebe ku masalade cyangwa n'izindi ndyo zabo zigiye zitandukanye. Umurongo wa telefone twavuganye n'umuyobozi w'ishuri Bwana Rwemayire Pierre Clavel atubwira ko muri gahunda yo kwiga biciye kuri televiziyo basaba ababyeyi ko bababera abanimateri n'abanimatrice mu gukebura abana gukurikira amasomo aca kuri televiziyo. Nitwa Rwemayirekeraho Pierre Clavel, ni umuyobozi mukuru wa Risedo Ruhango Ikirezi na Emeru Intwari. Twabwashyire nk'ibintu bisanzwe kubera yuko ni impamvu y'icyorezo,
ntabwo ari indi mpamvu ivuye ku muntu runaka. Ubwo rero iyo cyo bita plani A cyangwa ufata B, ubwo rero tubifata nk'aho ari ibintu nyine byaje nk'icyorezo kigwiriye abantu, turabifasha uko bije. Icya mbere, animatrice wa mbere, animateri burya ni umubyeyi, abana bari mu ngo, kandi burya umubyeyi wese afite inshingano yo gukurikirana umwana. Icyo ni cyo cyizere cya mbere. Icyizere cya kabiri ni uko sisiteme ebyiri dukoresha, imwe muri yo ya e-learning academic bridge, umwarimu atanze note hasi haraho umwana abaza ibibazo byaba ngombwa akamuha n'isuzuma bumenyi. Ubwo rero niho dukorera follow up, tukamenya niba koko abana bakurikira amasomo. Ubutumwa tugenera abana bushingiye ku bintu bitatu. Icya mbere gikomeye ni discipline, imyitwarire. Aya mezi arindwi ni menshi, barasabwa kwitwara neza hanze aha ngaha ntabwo horoshye. Ubutumwa bwa kabiri ni gahunda yo kwirinda COVID-19. Gahunda yaguma mu rugo n'ubundi buryo bwose bwo kwirinda ukurikije amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima, kubera yuko n'ubundi ubuzima ni cyo kintu cya mbere. Inama ya gatatu nabaha rero ni ugufata umwanya wo kwiga kugira ngo bazasubire ku ishuri mu mutwe abakirimo kwiga batari bajya amasomo icyo ari cyo. Niyo nama yindi nabaha. Ababyeyi nabo bakaba hafi y'abana bakabakurikirana kugira ngo barebe koko niba biga. Akomeza avuga ko mu gihe Leta yatangira gutera inkunga ku bigo byagezweho ingaruka n'icyorezo cya coronavirus, ko bazanareba no mu gisate cy'uburezi. Janvier Kamanzi, Semigabo, BTN TV, Umujyi wa Kigali.